Senorita, passing by. Bantu mufite ibirori bitandukanye, tubazaniye inkuru nziza. Inkuru nziza yo kujya muri Kiroso Studio ikabibafashamo. Muri Kiroso Studio dukamera ubukwe, dufata amafoto, tubakorera invitation z'ubwoko bwose kandi ku giciro cyiza. Muri Kiroso Studio ni ahantu ushobora kujya ugasanga hari amafoto meza cyane kandi ku giciro cyiza buri wese yisangamo. Nawe ufite iminsi mikuru watugana tukakwakira n'urugwiro, maze umunsi mukuru wawe ukagenda neza uko ubyifuza. Ukeneye ibindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero zikurikira: hari 078 14 63 5020.